duhaye ikaze kuri Paradise TV. Nge tugiye kubana ndihabiyakire Jean d'Amour. Uyu munsi insengero zikomeje gufungwa hirya no hino mu gihugu. Iza mbere zafunzwe n'izi Musanze, ariko n'insengero nyinshi Kigali nazo zirafungwa. Tugiye kugaruka ku bikenewe kugira ngo amadini n'amatorero abayujuje ibisabwa. Kuva mu ntangiriro z'iki cyumweru, hirya no hino mu gihugu hari gufunga insengero zitujuje ibisabwa. Mu karere ka Musanze honyine ntamaze gufunga insengero hafi 200, ibintu bigaragaza ko mu gihugu hose hazafunga insengero nyinshi cyane. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB rufite mu nshingano amadini n'amatorero, Dr. Kayitesi, yahishiye ko bari barahaye abanyamadini igihe gihagije cyo gutunganya insengero, kuko zari gufunga umwaka ushize mu kwezi kwa Nzeri. Avuga ko itegeko rigena imitunganyirize n'imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere, harimo kuba ifite ubuzima gatozi, kuzuza ibyangombwa bisabwa n'ubuyobozi bwa Leta, aho abayobozi b'amadini basabwa kuba bafite ubumenyi mu masomo ya teolojiya. Yabwiye TNT ko insengero zigomba kuba zifite isuku, zikorera ahantu hizewe kandi heza. Mu bisabwa kugira ngo urusengero rwongere gufungurwa rukomeze gukora, harimo kuba hari ibikoresho bisaka ibinyabiziga n'abantu, bikareba niba batinjiranye ibisasu cyangwa ibindi bintu bishobora kwifashishwa n'abagizi ba nabi, kizimyamoto n'utwuma tuburira abantu mu gihe hagiye kuba inkongi, ndetse n'uburyo bukumira urusaku. Nubwo hataramenyekana umubare w'insengero zimaze gufungwa mu gihugu, ariko amakuru avuga ko hamaze gufungwa nyinshi cyane muri Karongi, Gatsibo, Rubavu na Gicumbi utibagiwe na Musanze. Izirenga 180 zafunzwe muri Musanze gusa. Twamenye amakuru ko no mu mujyi wa Kigali harimo gusurwa insengero nyinshi zinyuranye mu rwego rwo gusuzuma niba zujuje ibisabwa. Ntabwo haramenyekana izaba zafunzwe muri Kigali, ariko ukurikije ibisabwa kugira ngo zemererwe gukomeza gukora, hazafungwa nyinshi harimo n'izimaze igihe. Twabashije kubona ibikenewe kugira ngo insengero zibe zujuje ibisabwa. Ingingo irimo ikomeye ishobora gusiga nyinshi zifunzwe ni uko zisabwa kuba zikorera ku buso bwa 1/2 cya hegitari. Mu biri gusabwa nanone harimo kuba hanakajijwe umutekano, aho insengero zisabwa kujya zisaka abazinjiramo ndetse zikanashyirwamo kamera. Ahantu hose hahurira abantu benshi bari hamwe, bitegetswe ko abo bantu bagomba gusakwa n'ibinyabiziga bihinjiye bigasakwa, nk'uko bikorwa mu nyubako za Leta n'amazu manini y'ubucuruzi. Ibyo bintu rero bisabwa ni biriya by'umunyuramo bikareba niba nta kimu umuntu yitwaje, niba ari kofiri mu rwembe, urushinge cyangwa ikindi kintu umuntu yakwitwaza. Ibaze nawe uramutse ubonye umuntu afite ikimu mu rusengero, ubwo waba ugisenze? Ibi ni ibyatangajwe n'umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda, ACP Rutikanga, aganira na Kigali Today. Ku gukumira urusaku rw'imizindaro, ibicurangisho n'amajwi y'abantu mu rusengero, yasabye ko ibyo byose nta muntu uri hanze yarwo ugomba kubyumva, bityo urusengero rugomba gushyirwamo ibirinda urusaku byitwa soundproof. Amabwiriza ya RGB mu mwaka wa 2019 asaba ko urusengero rugomba kugira ubuhumekero buhagije atari ahantu h'imfungane. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda yakomeje avuga ko ibikoresho byo kuzimya umuriro, kizimyamoto, nabyo bigomba kuba bihari, birimo ifu yabugenewe kandi itarengeje igihe, hamwe n'abahanga mu gukoresha izo kizimyamoto babyigiye. Mu byumba birimo insinga nyinshi n'ibikoresho by'ikoranabuhanga, ho hagomba kugira kizimyamoto zikoresha ziri otomatike, ku buryo kugakoresha ngo kumva hagiye kwaduka inkongi, kagaturika gasohora imyotsi n'imyuka izimya wa muriro. Urusengero kandi rugomba kugira utwuma tumenya ko hari inkongi igiye kuba, fire and smoke detector, tukaba tubasha kuburira abantu bagasohoka mu gihe humvikanye impumuro y'umwotsi n'ibindi bintu binuka. Abari mu rusengero kandi bagomba kugira imbuga ngari hanze bahungiramo mu gihe hari kirubayemo imbere, hakaba hagizwe n'amapave iyo ari urusengero rwo mu mujyi cyangwa hari ubusitani butoshye ku nsengero zo mu cyaro. Kugira ngo abantu bose basohoke vuba vuba bishoboka batabyigana, birasaba ko urusengero rugira imiryango migari kandi myinshi, nk'uko ACP Rutikanga yakomeje asaba abifuza ko urusengero rwabo rwongera gufungurwa niba rwafunzwe kubera iyo mpamvu. Mu nkuru dukesha Kigali Today, umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda yavuze ko mu gihe kizimyamoto zije kuzimya inkongi y'umuriro zigomba gusanga ku rusengero hari amazi ahagije zifashisha mu gihe ayo zazanye ashize zitararangiza icyazizanye. Mu bindi rusengero rusabwa kuba rwujuje nk'uko biteganywa mu itegeko n'amabwiriza bigenga imiryango ishingiye ku myemerere, harimo kuba urusengero ruri ku rwego rwa paruwasi rugomba kuyoborwa n'umuntu ufite impamyabumenyi yo ku rwego rwa kaminuza mu bijyanye n'iyobokamana.
Ubuyobozi bw'imirenge kandi burimo kwibutsa abafite insengero kugira ubukarabiro bukora nk'uko byariho muri coronavirus, ubwiherero buhagije, ibyemezo n'ibyangombwa bya RGB. Urusengero ntirugomba kuba ari hangari cyangwa ihema, ndetse ko no mu nyubako nta kindi kigomba kuba gikorerwamo. Ibisabwa kugira ngo amadini n'amatorero bibe byujuje ibisabwa. Kuba itorero cyangwa idini rifite icyangombwa gitangwa na RGB. Kuba itorero cyangwa idini rifite recommendation y'ubuyobozi bw'akarere. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini risengerwamo ruri ku buso bwa 1/2 cya hegitari. Kuba urusengero cyangwa idini ridakorera mu nzu yagenewe guturwamo. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rufite ubwiherero buhagije nibura 2 bw'abagore na 2 bw'abagabo. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rufite parking. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rufite pavoma cyangwa se rupavomye. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa urw'idini rudakorera muri shitingi cyangwa mu nzu y'isoko. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rufite soundproof, ni ukuvuga ibirinda amajwi asohoka hanze ku nsengero zegereye ingo z'abaturage n'ahacururizwa. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rufite inyubako yuzuye kandi rufite ibyangombwa byo gukoreramo, ibyo bita permis d'occupation. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rufite uburyo bwo gufata amazi no gucunga imyanda. Kuba urusengero rw'itorero cyangwa idini rudakorera mu nyubako y'ubucuruzi. Mu mwaka 2018 nibwo haherukaga gufunga insengero nyinshi zitujije ibisabwa. Uwabimburiye abandi mu gusoma kuri uyu mutu usharira ni Bishop Rugaginosa, wafungiye urusengero rwa Redeemed Gospel Church rwakoreraga mu gikari cyo kwa Rubangura, bitewe n'urusaku rukabije rwabangamiraga abaturiye urusengero. Mu gihugu hose leta yafunze insengero 8,670 nyuma y'igihe gito izongeye gufungurwa zari 12,000 kuko zari zinogeje isuku n'imyubakire. Icyo gihe RGB yatangaje ko amadini n'amatorero yari afite ibyangombwa yari 738, gusa yasanze abakora badafite ibyangombwa barutakura abafite ibyangombwa. Profeseri Shyaka Anastase wayoboraga RGB ubwo hafungwaga insengero nyinshi cyane mu myaka 6 itambutse, yavuze ko atiyumvisha ukuntu umuntu abyuka akitwa pasteur, bishop, apotre atarabyigiye mu gihe haba hari amashuri abyigisha. Kuva RGB ivuguruye amabwiriza agenga insengero, hatangiye kubakwa inyubako z'insengero zigezweho zijyanye n'igihe, ibintu byashimishije cyane abakristo ndetse abanyamahanga benshi biyemeza nabo kuvugurura insengero zabo. Kuri ubu rero aya mabwiriza yongeye guhagurikirwa nyuma yo gusanga harabayeho kwirara kwa bamwe. Mu mwaka 2018 ubwo yasozaga umwiherero wa 15 w'abayobozi bakuru b'igihugu, Perezida Paul Kagame yatangajwe n'ukuntu mu mujyi wa Kigali gusa hafungwa insengero 700, yibaza niba ari za robine zitanga amazi cyangwa inganda zifitiye abaturage umumaro. Yavuze ko kuba insengero ziruta robine z'amazi n'ibindi bifitiye akamaro abaturage ari akajagari. Yagize ati, ikindi kintu cy'umusaruro kigejeje kuri 700 muri uriya mujyi ni iki? Ni inganda? Turazifite se? Ariko amadini ni 700, mwarinze no gufunga. Ubwo bivuze ngo ni akajagari. Yakomeje kukuba insengero ziyongera zikaruta ibikorwa remezo bifitiye akamaro umuryango mugari ati, ariko ubundi iyo makiriziya 700 mwagiye gufunga akorerwamo iki? Atangirwamo amazi? Nicyo nabajije. Ni za robine z'amazi ziri aho? Ni iki? Ni amaduka? Ni inganda zifite icyo zikora? Perezida Kagame yasobanuye ko akajagari nk'aka gaterwa n'icyabuze mu muco, mu mibereho n'imikorere. Yongeyeho kandi ko usanga ahantu henshi abantu barenzwe, buri wese yikorera icyo yishakiye. Nubwo gufunga insengero zitujije ibisabwa ari umuti usharira abanyamadini bamwe na bamwe, ariko harimo inyungu ikomeye kuko iyo abanyamadini bihuguye mu bya Bibiliya bigabanya inyigisho z'ubuyobozi zitangwa n'abapasiteri. Kuvugurura insengero nabyo bifasha abakristo gusengera ahantu hari isuku hatekanye nk'uko bitangazwa na RGB. Nge tubanye ndi Habiyakare Jean D'Amour, nkwibutsa ko inkuru nyinshi nk'izi wazisanga kuri website yacu ya paradise.rw.